mvuga ko ahangaha abantu societe civile yigenga ikwiye kwigenga igomba kugira ubwigenge ku buryo nayo igomba kugira uruhare nayo igahagararira rubanda rwa rubanda rw'abantu ruba rukandamizwa n'abanyepolitiki bakandamizwa imyaka n'imyaka kuva mu ngoma cyangwa kugeza ubu kugira ngo rubanda bagire ijambo rifatika kandi byumvikana bicishijwe bitari gusa mu mashyaka ya politiki ariko no mu bayobozi ba societe civile yigenga itabogamiye ku mashyaka itari mu mashyaka ya politiki atari za association za societe civile z'amashyaka ya politiki voilà naho ngaho mvuga nti noneho za nzego z'ubuyobozi za societe civile nabo bagafata za nzego abanyepolitiki bakoresha bakandamiza rubanda ni ukuvuga nizihe rero n'inzego zibana n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu ubutabera uburenganzira bw'ikiremwamuntu umuco w'abanyarwanda ntabwo wagombye kuyoborwa n'abanyepolitiki bo mu mashyaka ya politiki ibyo gihe mvuga ko atari ugomba kuyoborwa n'abantu batayogamiye hana kugira ngo batawute amashyaka ya naya atawutowato umuco w'abanyarwanda uburenganzira bw'ikiremwamuntu itangazamakuru kugira ngo abantu bagire uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo itangazamakuru ntabwo ari ibintu bigomba gukorwa kuyoborwa n'abanyepolitiki bo mu mashyaka ntabwo numva ukuntu ubutabera bwayoborwa n'umunyepolitiki ngo buzashobore kwigenga ntibishoboka ntabwo bishoboka iwacu mu gihugu iwacu ntabwo turagira demokarasi yatuma ubutabera buyobowe n'abanyepolitiki bwakwigenga abacamanza bagaca imanza mu bwigenge ntabwo bishoboka nakoze mu bucamanza muri parike ya Repubulika nakoze muri parike ya Repubulika n'abayavoka nabigenzuye si ukuvuga ngo ni ihame mfite ariko experience mfite nabonye ntabwo bishoboka igihe cyose ubutabera buzayoborwa n'abanyepolitiki ntibuzashobora kwigenga porogaramu z'abantu muri societe civile ntizihinduka leta y'abantu ntizihinduka ntabwo nk'ibyo bintu byagombye gufatwa nk'ishyaka rya politiki ni muri ubwo buryo tuvuge ubwiyunge bw'abanyarwanda komisiyo y'ubwiyunge ntabwo yagombye kuyoborwa n'umunyepolitiki ishyaka rimwe kuko porogaramu y'ubwiyunge bw'abanyarwanda ntabwo yahinduka kubera ko ishyaka iri n'iri rifite bigenda porogaramu ntabwo numva ukuntu amashyaka ya politiki yagira porogaramu zitandukanye ku byerekeranye n'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ni ibintu bigombye kuba stable nicyo cyagarantisa byakwizeza abanyarwanda ko habaho stabilité politique ni ukuvuga biyerekeye nuko abanyarwanda batahora baho iteka bajagagirizwa n'ubutegetsi uko buhindutse nyamara ariko Rwanda jya wumva umuhanano nyamara ni wowe Rwanda nakwicara hasi ntashaka igisubizo ntagenda ikirere ntashaka igisubizo ntakibira uruzi ntashaka igisubizo kibakwiriye bose bakareka ko gahinda bakareka imiborogo Bwana Aloyizi Musomesha mwiriwe neza Celestine muranyumva neza turakumva neza rwose nta kibazo rwose na profita nkabwirwa suhuza na Bwana Jean Mahoro nawe kubera ko tumaze kuganira ku ngingo ikomeye nayo yerekeranye n'uburyo abanyarwanda babanye n'uburyo abanyarwanda babonana n'uburyo abanyarwanda bamwe babona abandi nawe bamusuhuza tugakomeza ikiganiro cyacu. Murakoze cyane Yohani Mahoro nitwa Musomesha Aloyizi ndabasuhuza cyane ndagusuhuje cyane komera rwose wanumvishe rwose wanditse kirasobanutse rwose kandi ni byiza kugira ngo u Rwanda rwacu turwubakane kuko nta bamwe baz'abanyekongo ngo abandi abanyarwanda ibyo twigira byose tugomba kuzarangira rwose tukibanyemo kandi tukakibanamo amahoro ahubwo turatinza igikorwa cyacu kandi kitureba
kitureba kandi cyihutirwa. Reka rero bwana rwose ndetse rwose n'ijambo ndetse bwana Aloys Musomesha vuba ngaha wasohoye inyandiko rwose, inyandiko ndende nikeza ko nyuri mu magambo avunaguye ko ntabwo twayisoma yose. Ni inyandiko nabonye ndayifite imbere yanjye, ifite amapaje 20, murumva ko ntabwo twasoma inyandiko ngo tuyirosoze, ariko wenda uragenda uducira ku mayange ingingo z'ingenzi, ingingo nkuru umugani w'abarundi zigiye ziyigize, noneho tubone kutangira kuyiganira. Iyi nyandiko rero wayise uti impinduka y'ubwigenge busesuye bw'abanyarwanda. Hari ikibazo ka mbere nagira ngo mbere ko turayiganiraho, nabonye barisohoye ku itariki ya 25 Nyakanga umwaka wa 2020. Tuzi ko muri kora kwezi kwa Nyakanga mu by'ukuri aribwo mu Rwanda mu by'ukuri hagiye haba ese n'uruhurirane simbizi, kora kwezi kwaranzwe n'ibikorwa bitandukanye bifite aho bihuriye n'ubutegetsi. Ku itariki ya 1 Nyakanga igihugu cyacu cyarigenze, ku itariki ya 5 Nyakanga Perezida Habyarimana akuraho Kayibanda, ku itariki ya 4 Nyakanga FPR ifata ubutegetsi mu Rwanda. Ese kuba nyandiko warayisohoye mu Nyakanga hari aho bihuriye n'ibyo mvuze bwana Aloys Musomesha n'akabazo k'amatsiko ariko kadafite agahorero na nyandiko ubwayo? Urakoze cyane Celestine. Nibyo koko ni inyandiko nakoze ifite impapuro 19, ni inyandiko ifite impapuro 19. Nayisohoye itariki ya 25 Nyakanga mu kwezi kw'impinduka niko nkita muri iyo nyandiko ndende. Nabikoze ku bushake bwumvikana kubera ko nyine ndarivuga mu gice cya mbere nyine iki nyandiko mvuga byerekeranye n'ukwezi kw'impinduka, nibaza kandi mbaza abanyarwanda ese ko twagize impinduka zikomeye cyane za politiki mu kwezi kwa karindwi. Ukwezi gukomeye ise mu kwezi noneho indi mpinduka yindi y'ubwigenge noneho busesuye bw'abanyarwanda, aho ntiyaba nanone tuzayikora ariko ni mu buryo nyine bwo kugira ngo kabe mu nkangurira abanyarwanda kugira ngo twumve ko kuri kwezi sinzi impamvu n'ibintu by'imyurirane hakunze kuba impinduka za politiki zikomeye 3 z'ubwigenge nk'uko ubivuze mu tariki ya 1 z'ukwa karindwi 1932. Ubundi impinduka ya politiki nyine ni kugita yakoze na Perezida Habyarimana ku itariki ya 5 z'ukwa karindwi 1983. Ubutegetsi burahinduka buvanaho ubutegetsi bwa bihuru. Nyuma nanone ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa karindwi nabwo haba impinduka n'ubutegetsi bwa FPR. Urumva rero ko ni ukwezi koko kuzi kuba impinduka za politiki. Voilà. Iki nanone gikomeye muri uko kwezi wenda nshyira no mu nyandiko ndangiza cyane ni itariki ya 25 z'ukwezi kwa karindwi, ari nayo nasoroyeho ya nyandiko. Ni itariki muri uku mwaka twibukiyeho imyaka 39 umuvandimwe wacu Kizito Mihigo waharaniye ubumwe n'ubwiyunge cyane bikomeye. Nibwo twibutse nyine mwandika mwavugaga mu kanya, twibutse imyaka 39 yari kuba amaze avutse. Ni umunsi nawe ku bantu baharanira ubwiyunge nyakuri bw'abanyarwanda, ni umunsi ukomeye. Voilà, muri make niyo mpamvu nahisemo kwisohora muri kuri kwezi. Ariko kandi nitangaza nayisinye ku itariki ya 25 z'ukwa karindwi, nitangaza ukwezi kurangira ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa karindwi. Murakoze. Reka duze nk'abayinjiramo noneho gatoya. Navuze ko urumva ko ni ndende, ngiye aho mfite benda biterwa na pagination ya ordinateur yanjye, ariko mfite page 20 uvuze ko 19. Gusa cyo zaragaro kiri ndagira ngo tubwire amagambo avunaguye. Iranyandiko wayitekereje ute? Ikibazo cya mbere, igitego cyaturutse hehe? Noneho tubwire amagambo avunaguye rwose ibiyikubiyemo muri makeya, noneho tubone gutangira kubiganiraho. Urakoze cyane, urakoze rwose nawe mahoro gutega amatwi ikiganiro cyane, kuko biraza kudufasha ahubwo biramfasha nanjye kugira ngo tujye kuganira. Burya iyo umuntu yatumye bari umwe, iyo ugize imana ukabona n'undi wa kabiri w'umunyarwanda kungurana ibitekerezo, ni byiza cyane. Inyandiko rero nyine umutwe wayo ni impuza yitwa, kuko wibagiwe ijambo rikomeye, izina rikomeye mu mutwe, ni Rwanda, impinduka y'ubwigenge busesuye bw'abanyarwanda. Ahangaha nagira ngo numve umuntu ahita yumva ko ni ubwigenge busesuye bw'abanyarwanda. Ntabwo navuze ubwigenge busesuye bw'u Rwanda, ni ubw'abanyarwanda, kuko ubw'u Rwanda bwo ubwigenge
mu buryo bwa politiki tuvuga ko twawubonye ariko nkavuga ko icyo ngamije muri iyi nyandiko ni ukwerekana no kumvisha abantu ko ndetse n'uko tunabizi nyine ariko kugira ngo tubikangurirwe kandi tubyumve ko nta bwigenge nyakuri nyabwo bw'abanyarwanda turabona impamvu bivugamo cyane y'ingenzi ikomeye cyane ni yuko kugeza ubu abanyarwanda tugifite ikibazo gikomeye cy'ikibazo cy'ubuhunzi kuvuga ikibazo cy'ubuhunzi niba ikibazo cy'ubuhunzi gikomeye kikiriho tudashobora kubana hamwe mu bumwe hamwe mu gihugu ni ikibazo gikomeye kuri jyewe rero mbona ko icyo ni kimwe mu bibazo mvuga bikomeye abanyarwanda byerekana ko ubwigenge bwacu bw'abanyarwanda ntabwo turabugeraho by'uburyo bwuzuye kandi nanone ingingo ya kabiri nanone mvuga muri iyi nyandiko ni uko tugifite ibitekerezo by'abakoloni by'abanyamahanga badusigiye tukaba tukibifite mu mitwe yacu no mu mikorere yacu no mu buryo bwo kuyobora memu n'igihugu ku buryo tugikoresha uburyo abakoloni badusigiye ubwo bwigenge rero nyakuri nyabwo busesuye nubwo mvuga ntabwo turabugeraho kubera ko tugikoresha ibintu abakoloni basize badusigiye ntabwo turagira ibitekerezo byacu mu buryo bwa politiki byacu bituvuyemo tudakoresha tutiganya abanyamahanga ngo twubake ubumwe bwacu ubumwe rero nibwo mvuga hano nicyo kintu nkomezaho cyane ko ari ngombwa ko kugira ngo tugire ubwigenge busesuye tugomba kubanza kugira bwa bumwe nibyo mvuga nk'ikibazo cy'ubuhunzi kirangiye tukaba tugize ubumwe bw'abanyarwanda noneho bwa bwigenge busesuye nibwo tukanabubona kubera ko icyo gihe nta macakubiri yaba twaba tugifite mu banyarwanda muri make muri nkuza mu mirongo migari ni kugira ngo bumve nk'umutwe w'ikiganiro urako w'inyandiko nicyo nshaka kugushaho cyane cyane ikibazo cy'ubuhunzi nanone cy'uko tugikoresha ari muri politiki ari no mu banyarwanda twebwe rwose mu mibanire y'abanyarwanda turacyakoresha ibitekerezo bimwe simvuze ko ari byose kandi bikomeye bitera ibibazo twasigiwe n'abanyamahanga b'abakoloni mu kanya mwavugaga ku byerekeranye n'ubukoloni n'igihugu cy'ububiri byose ariko ibyo bitekerezo biracyaturimo ntabwo turagivana mu mitwe yacu no mu myumvire yacu no mu buryo mu mibanire yacu y'abanyarwanda icyo rero ni ikintu usanga gikomeye cyane muri make niyo ingingo zo ndagenda nzivugamo wenda wamaze ikibazo kugira ngo navuze muri make cyane mvunaguye ingingo wenda mbere nk'aho ngaho uvuze uti hari ibintu bikituri mu mitwe yacu imitekerereze yacu no mu miyoborere yacu n'uburyo tunayobowe rwose uvuga uti bigishingiye ku buryo bwa gikoroni hasi no gutekereza watubwiye ese urabona nk'utubago turi muri repubulika twavuye ku ngoma ya cyami tujya muri repubulika repubulika asa nayo urumva ari ikintu twasigiye tuvuge n'ikindi kintu gikomeye twanaganiraho mu kanya na bwana Jean Mahoro ikintu twita amoko muri make tuvuga ngo abahutu ngo biganduye abatutsi none abatutsi nabo bigaranzuye abahutu ese icyo kintu cyitwa amoko no kubona amoko ahora aharwanya ubutegetsi mu gihugu cyacu icyo twita amoko antorogiyome rwose mwenye mbishyireho ese nabyo biri mu bintu wumva biri muri bino byo gukora badusigiye cyangwa ngerageza kumva ikintu cyitwa amoko ngewe wenda sinzi kuri bisubiza ariko amoko ntegeza ko yego baradusanganye ko kiranzo basanze n'undi ntabwo umubiri gero waje kwita abantu ngo muri abahutu muri abatutsi cyangwa se umudage yaje bifata uko byari bihari n'ubundi ariko icyo kintu nacyo twagiye impaka ariko ese murabona ibyo bintu biri mvuze repubulika amoko wenda wabona n'ibindi wenda n'izindi ngero waduha biri mu bintu wemeza ko nyine twivana ku bukoloni. Urakoze cyane nibyo rwose ndahita mvuga n'ibyo bivuze uko ari bibiri ni nabyo mvuga muri nyandiko cyane nkita ku kibazo cy'amoko cyari amoko nita ko wowe turabimenyereye ko twagiranye ibiganiro cyane ariko no kugira ngo Mahoro abyumve nita ko ari ingirwamoko nkanayita ko ari amoko ya politiki nkabitangira n'ibimenyetso muri nyandiko nerekana ibimenyetso 22 byerekana ko
ariya ngirwamoko niyo inyito nza gukomeza gukoresha ariya ngirwamoko ari amoko ya politiki umunyandiko rwose nerekana ibimenyetso 22 nsaba umunyarwanda wese wayisomera inyandiko akabona ko atari byo cyangwa atari nabyo akaba yansubiza ingingo ku yindi ambwira ati ibi ni byo cyangwa se ibi si byo noneho byashoboka rwose n'amahoro nk'uku nguku akagenda akayisoma abona ni ngombwa tukazagenda nk'ikiganiro akavuga ati ibi ngibi si byo cyangwa se ibi ni byo ibi si byo voilà icyo ni ingingo natinzeho cyane mvuga ko nindaho kubera ko ubwabyo nayikozeho n'ibiganiro binyuranye nawe Celestine ndabibwira amahoro kugira ngo n'abatwumva nabo batwumve kubera ko bagiye babyumva ibiganiro nagiye mbicishaho nakoze ibiganiro birenga 5 kubyerekeranye n'ibyerekeranye n'ibyo nita kwibohora izo ngengabitekerezo z'amoko ya politiki voilà mbese rero ngusha ku kibazo cyawe waruvuze ko kubera ko ariya ngirwamoko y'abahutu abatutsi n'abatwa nibyo twari tuyafite mu mateka yacu izo nyito ndavuga ngo izo nyito z'abahutu n'abatutsi ariko sinakwemeza ko icyo gihe mbere y'uko abakoloni baza byitwaga ko ari amoko voilà aho ngaho inyito ayo magambo yari ahari inyito zari ahari ikintu rero gikomeye ababirigi bakoze baje kudukoloniza ni ikintu kibabaje cyane cyerekeranye no kudupima imyanya y'imibiri yacu cyo gupima amazuru cyo gupima indeshyo bakavuga ko no kuvuga ko za prejuge ratio no kuvuga ngo abatutsi ngo bazi ubwenge kurusha abandi ngo bazi gutegeka neza ibyo twakina mu bitabo abahutu ngo voilà ibyo ni ibintu barongeraho iki nanone bakoze n'abanyarwanda nabo bakabyemera ngo abahutu n'abahinzi ngo abatutsi n'aborozi ibyo bintu ni ibintu ni za ideologie politique ni za ideologie n'ingengabitekerezo za politiki tugomba kwivanamo kubera ko atari byo nta kuri kurimo nibyo mvuga niba dushaka ubwiyunge nyakuri bushingiye ku kuri harimo ikinyoma inyabutatu ngirwamoko abahutu abatutsi n'abatwa irimo ibinyoma tugomba kubirandura mu myumvire yacu nitutabirandura tuzahora mu macakubiri cyangwa amacagutatu azahoraho igihe cyose aha rero ibyo mvuga biri mu byo nyine mvuga mu bwigenge mu bitekerezo naho ngaho nimwe mu ngingo ikomeye cyane yo kwigenga muri ibyo bitekerezo tukareba amateka yacu tukareba ukuri muri ibyo ngibyo izo ngengabitekerezo ntanganagira ngo muri nyandiko nanabivuge mu buryo nerekanye ko zihungabanya uburenganzira bw'ikiremwamuntu nerekanye ingingo ntabwo ngomba kwitabira ahangaha ariko iyi nyandiko ingingo isobanura neza rasisme irondakoko icyo ari cyo ugahita ubona neza ko inyabutatu nyarwanda irimo irondakoko ubwayo lo systeme y'inyabutatu ubwayo utavuze ngo kanaka ni extremiste no hadiya ni bavuga mu kinyarwanda ni muheza nguni nonja utagize no kuvuga lo systeme même uko yubatse ntabwo twabihungira ntabwo tuzabihungira bikomeje gutyo ibyo ndakoko bizahoraho tudahinduye imyumvire tudacukuye ibintu uko byacuritse voilà icyo ni ikintu ababiri bakoze gikomeye kibi cyane kubera ko ni ibintu n'ubwo abanyarwanda kandi bacyagifite mu mutwe birababaje biteye agahinda kubera ko harimo ibintu byumvikana ko nta kuri kurimo ariko bigakomeza kutubaho ikindi cya kabiri rero wakomojeho n'ibyerekeranye na système ya za institution politique byerekeranye na repubulika regime politique ya repubulika nibyo twagizanye n'abanyamahanga rero twari dufite ubwami tuzana n'abakoloni bari gusigira bamaze kudusigira bati turagiye voilà tubahaye ubwigenge gufata ubwigenge ariko badufasha kubaka iyo repubulika rero ni système ya politiki bashyizeho ishingiye ku mashyaka ya politiki mbere ntabashaka igihe cya mbere uko abakoloni bakoze amashyaka twagira ntabwo twakigira amashyaka ya politiki ni ubu buryo bwo kuyobora igihugu bw'abanyamahanga b'abazungu bo b'iburayi hano nibo babizanye batubwira bati muri demokarasi nshyashya ni ukuba dukora namwe nimukora gutyo bizatungana kugeza ubu nyuma y'imyaka irenga 60 ntibizatungana
no aho ngaho agira ikintu gikomeye so ni ibintu ndavuga aya ndavuga nti ibintu byavuye mu mico yabo uko politiki n'amategeko n'ibintu biva muri mu muco w'igihugu twebwe rero ntabwo byari biri mu muco wacu ariko baratubwira bati bizatungana nimubishyiraho nk'uko tubona uko twabahaye idini gatolika nabyo nimubishyiraho muzagira amahoro bizabatungana nyamara icyo gihe twabonye ubwigenge nuko mu namwe mubizi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 1932 ari mu Rwanda hari igice kimwe cy'abanyarwanda abandi bamaze guhunga igihugu urumva ko aho ngaho ni ikibazo donc iyo systeme twagumanye ikagenda ihinduka ubutegetsi bwa repubulika ya mbere ukavaho akajyaho bwa repubulika ya kabiri nabwo bukavaho akajyaho bwa repubulika nakwita ko ari ya gatatu y'ubu ngubu cya kibazo cy'ubuhunzi kiriho turagira bwa bumwe bwa ya repubulika iyo repubulika imeze aho ni ikibazo twabwiwe ese iyi systeme abazungu badusubiye niyo ese iratubereye ni ikibazo twagombye kwibaza ese iratubereye niba tubereye ese kuki iratuma abanyarwanda tubana mu gihugu hari ababye politiki bo batubwira batereka ikibazo cyari kayibanda abandi batenera kare ikibazo cyari Habyarimana batinura batereka ikibazo ni Kagame babyumva donc aho rero ibyo ntabwo byemera ibyo bisingere ntabwo ikibazo ari abantu ikibazo ni system mbi kuko system ntabwo ari kayibanda bayishyizeho wenyine kiriyo ntabwo ari Habyarimana bayishyizeho ntabwo ari Kagame wenyine Kagame we yanaje rwose nyuma y'abandi izo zose byarabaye urumva ko twagombye kurenga ibyo bintu bya gipolitisiye by'intuza by'abantu baenda bashaka ubutegetsi gusa badashaka inyungu za rubanda nyamwinshi rubanda rwose kugira ngo twumve koko turebe kure ese ibintu biratubereye ni ibyacu urugero ndangiza wenda kugira ngo tuze kuganira mu kanya ndangiza ikintu cyerekeye n'amategeko kubera ko nize amategeko yani mahoro ndabibwira kugira ngo ndatuze kubera ko turaziranye ariko n'amategeko twize mu Rwanda n'ubwo akoreshwa iyo yarebye ukareba n'amategeko y'ababirigi usanga bijya gusa iyo mategeko nize nigishijwe na bamwe mu babirigi wareba rekode ibitabo by'amategeko twakoreshaga waza mu bijyanye ugasanga hafi y'imwe urumva ko kugira ngo wige amategeko kugira ngo yakozwe muri parlement mu nteko ishinga amategeko y'ababirigi ugende yaterura yashyire mu Rwanda ayo mategeko ntabwo atazateza ikibazo kuko atavuye mu muco w'abanyarwanda muri make ni kugira ngo twumve tujye dukanguka twumve ko uburyo nk'ibyo ni imitegekere y'igihugu dufite ni imitegekere twahawe n'abanyamahanga mu gihe badusigiye igihe cy'ubukonde turabikomeza nyuma twivugurura ngo turebe ibyacu bitubereye koko byatuma tubana mu gihugu twese wambaza ikindi kibazo ariko wenda kugira ngo ngire ikibazo nk'ikindi mubanza nagira ngo mbanze nsabe Jean Mahoro agira ikintu abivuga ibyo bintu uvuze cyane ikintu cyerekeranye n'amoko mukatwe twabikomojeho mu kanya tuganira twerekana uburyo rwose bavuga jenoside yakorewe abatutsi bakavuga ko abantu bavuga ko hari abandi bantu bapfuye batari abatutsi cyangwa se batavuga n'ubutegetsi bwa FPR usanga nyine babaha amazina atandukanye. Jean Mahoro twaganiraho mu kanya, ariko se Jean Mahoro iyo wumvise umuntu nk'uyu nka Aloyizi Musomesha avuga ibitekerezo bye, wowe wumva ute bwana Jean Mahoro? We nzi neza ko nsobanurira n'abumva radiyo muri no kubiganiraho ko wowe uri urubyiruko rwose, jenoside yabaye ufite imyaka hafi itarenga 3 y'amavuko, kandi ukaba nawe uri umucikacumu wa jenoside yakorewe abatutsi. Ese ibintu nk'ibitekerezo nk'ibi bya Aloyizi Musomesha ubyumva ute bwana Jean Mahoro? ubundi hari ikintu bita gutekereza mu buryo bwimbitse. Ubundi abantu dukwiye kuba dutekereza mu buryo bwimbitse. Ubundi niba mva amaraso nawe ukava amaraso, nkaba mvuga ururimi rw'ikinyarwanda ukaba uvuga ururimi rw'ikinyarwanda, tukaba dushobora kuba nashingira imirimo nakora nawe wayikora, nkaba ururimi mvuga nawe waruvuga. Ubundi mu by'ukuri dukwiye kuba dupfamo ibintu. Ubundi mu by'ukuri mbere y'uko mba
ubundi daboro mbere yuko tujya no kwibona mu moko banza umenye ko ndi umuntu nushaka kuba uri umuzungu nushaka kuba uri umwirabura banza umenye ko uri umuntu nanjye ndi umuntu numara kwemera ko ndi umuntu nanjye nkaba umuntu tugomba kwemera ko noneho twese tugomba kuba dufite ubuzima umwe nta bwakundi niba duhuje igihugu ugomba kumva ko ibyiza by'igihugu tugomba kubisaranganya utitwaje icyuricyo ubundi umunsi twarenze ibitekerezo byo twatekereje mu buryo bwimbitse ukumva ko uri umunyarwanda n'uriya akaba ari umunyarwanda hakwiye kuyobora umuntu kuko abifitiye ubushobozi atari uko aturuka mu ruhengeri igihe na umuntu atari uko ari umunyabutare atari uko abyibushye undi akaba ananutse mbese mu gutekereza mu buryo bwimbitse nkunda uburyo abanyamerika bagira liberite yabo bakubaha ukwishyira no kwizana kwa muntu mu cyo aturukamo mu myemerere mu myizerere mu mahitamo yose y'ingeri zose ubundi mu gihe tutari twarenga ibyo ntabwo ndi muri ya kadere y'umuntu uba mu ikarito ikubiye ahantu icyo nge ndeba ni ukuvuga ngo umuntu niba mvugana na Celestine icyo nagakwiye kwa ndeba ni umunyamakuru mwiza atangaza ibitekerezo byiwe birasobanutse iyo abaza mu buryo busobanutse ibyo akora yarabyize afite ubunararibonye ubundi nicyo twagakwiye kujya kureba ko ngo Celestine afite umutwe munini ko Celestine no ibyo bundi dukwiye ngewe amoko aho mpamanya nawe kugira ngo ngere aho mpamanya nawe ntabwo tukwiye kuba imbata y'amoko ariko nanone ntabwo twakwirengagiza ko amoko kugira ngo kano kanya bihite bikunda twe bitandukanye n'ahandi hantu hose ku isi kuko twe hano habaye ubwicanyi ndengakamere jenoside yabaye hano mu Rwanda n'uburyo amateka rimwe na rimwe tutari twayafata neza ngo tuyemeranweho turacyagowe no kuba hari ipfundo rigipfunditse tutari twapfundura bikagorana ariko nihabaho ubushake bw'abantu tukagumya kwigisha abantu bakumva ko icyambere ari uko abantu ari abanyarwanda kandi icyo dukeneye ari ukugira ngo u Rwanda rwacu twese tubanemo amahoro bizakunda mwihangane kwansobanura byinshi oya nibyo birakenewe rwose ngomba kumvikana cyane bakareka kuba imbata bakareka ku kanyaro bakareka izima ryabo bagacira akarungu bakareka izima ryabo bagahinduka intore zibereye u Rwanda ahamagaruri amutoza urukundo ahamagara n'uyu nkamubuza kwirata ahamagara bose nk'abatoza kubana bakareka kuba imbata y'ubwibone imbata y'ubwikanyize imbata yo guhigana nagira ngo rero nshuti bakunzi ba Radio Urumuri aho munaturebera nyine mutureba imbona nkubone kuri YouTube dukomeze ikiganiro twatangiye mu kanya twarimo tumaze bwana Aloys Musomesha yaramaze kutugezaho ibibazo by'ingenzi ibibazo rwose bibangamiye mu by'ukuri imiyoborere y'u Rwanda imiyoborere yacu kuva mu mateka yacu anyuranye agira ngo dukomeze nyine no nakcyakira mu mazi ibibazo ko yaramaze kudusobanura amagambo avunaguye ibikubiye muri ya nyandiko agira ngo mfite ibibazo gose ntago bire byinshi ko ndabona nsigaranye imita mike imita 50 nsigaranye kugira ngo ibyacu birangire by'uyu munsi namaze ikibazo cyerekeranye naho avuga ku mutwe wa kabiri rwose uvuga uti bwana Aloys Musomesha uvuga ikintu cyitwa umuti n'urukingo by'ironda koko n'ivangura abanyarwanda nyine hagamije kubaka ubumwe n'ubwiyenge busesuye kuko twibutse ko ura mutwe nyine yanyandiko yawe nyine ushaka rwose ikintu cyitwa ubwiyenge impinduka y'ubwiyenge busesuye mu bw'abanyarwanda ese wowe uwo muti n'urukingo ubona biteye bite bwana Aloys Musomesha urakoze Celestine ndabivuga nyine mu magambo avunaguye umuti kugerekeranye n'ironda koko n'ivangura banyarwanda nibyo navuze mu kanya icy'ingenzi cya mbere nibyo bya bitekerezo navuze
za ideoloji politiki za ngengabitekerezo za politiki zavuze ko ngo abahutu nako ngo abanyarwanda ko abanyarwanda dufite amoko nyamoko. Ahangaha ni ukugira ngo tuvanemo iyo myumvire y'uko ngo abahutu abatutsi n'abatwa ari amoko. Mu gifaransa babyita etini. Ababirigi batwigishijwe ururimi rw'igifaransa bavuga etini. Umuntu wese wumva ururimi rw'igifaransa iyo agiye kureba mu bitabo by'abazungu byandikwa n'abazungu bya dictionnaire byanditswe n'abafaransa mu rurimi rw'igifaransa ntaho bihuriye nabyo. Turabizi kandi abanyarwanda ariko tubirengaho tugakomeza kubyita ngo neti. Ntabwo ari byo. Icyo ni ikintu nubwo nyine kubera amateka twaciyemo avunanye cyane n'intambara n'ubwicanyi bushingiye nyine kuri ayo ngirwamoko, biragoye koko Mahoro mu kanya yavuze ati ntabwo muri aka kanya ni ibintu kugira ngo tuvemo byumvikana. Ntabwo ari ibintu bishobora gufata ukwezi kumwe n'umwe umwaka umwe. Ni ibitekerezo bishya tugomba gushaka. Uyu mushinga mvuga ko slogan y'umushinga kugira ngo Mahoro abatwumva batumve ni uko mvuga nti impinduka nziza ikorwa n'ibitekerezo bishya. Ntabwo twakora impinduka mu byerekeranye, ntabwo ari kuvuga gusa mu mpinduka mu byerekeranye na politiki ya gipolitisiye, byerekeranye no guhindura ubutegetsi gusa. Oya, ni impinduka yo mu myumvire abanyarwanda dufite kubera system twagiye ducamo zagiye zinyuranye zagiye zituma tugira ibitekerezo bitari byo biri muri binyoma. Ibyo binyoma rero nibyo tugomba kwivanamo tugahindura ubundi buryo. Tugira imana muri iki gihe kubera ko ubu bigaragara ko urubyiruko rurimo nka ba Mahoro abangaba ibitekerezo bafite wumva ari ibitekerezo bishya bitagize ahantu bihuriye n'ibitekerezo by'abanyepolitiki batubanjirije, kuko bo bashingiraga cyane ku byerekeye n'amoko. Nkumva nk'iyo wumvise nka Mahoro muri iki kiganiro uburyo ukuntu abivuga n'ukuntu abanyepolitiki bagiye batuyobora mu bihe byashize, mu myaka yashize, izi ngoma zagiye zikimwana, wumva ari ibintu bihanuka. N'abandi banyarwanda bakiri batoya ubu ngubu bumva bari muri politiki cyangwa bari muri sosiyete sivile ariko bafite ibitekerezo bishyashya, bumva ko ari ibintu tugenda tujya ahantu heza. Iyo ni ibyo rero ni ku byerekeye n'umuti urareba buri wese, n'umunyarwanda uwo ari we wese, ni uguhindura imyumvire kugira ngo dushake tuvanemo ibinyoma biri muri y'amoko, ibinyoma birimo muri sisitemu y'inyabutatu, ibinyoma birimo tukagivanamo tukavuga tuti ntabwo ari byo batubeshya, tukavuga tuti baratubeshya tukabivuga kandi tukabyemeza. Icyo ni umuti ni kuri buri munyarwanda wese. Urukingo rero, urukingo rwa mbere ni mu banyepolitiki, mu banyepolitiki Ngizimana Mahoro nk'umunyepolitiki ahangaha kugira ngo azi nawe kugira ngo abwire icyo abitekerezaho, avuge ifungura ibitekerezo. Mu banyepolitiki ni ukugira ngo nibyo nyita kuvana amoko muri politiki no kuyavanamo politiki. Ni ukuvuga ko amoko y'abahutu abatutsi n'abatwa nyita bifite ibimenyetso natanze 22 nabivuze mu kanya bigaragaza ko ari amoko ya politiki atari amoko nyamoko mu by'ukuri. Aha rero nerekana muri inyandiko uburyo bwakoreshwa kugira ngo tuyavane muri politiki kandi nayo tuyavanemo politiki, kugira ngo nibyo nk'abanyepolitiki bavuga, benshi bavuga bati twagombye nka Mahoro mu kanya yavuga ati twagombye gushyiraho ubutegetsi abantu bagombye kujya mu butegetsi badakoresheje amoko ahubwo bakoresheje ubushobozi bwabo kubera ko noneho twanagize n'ayo mashyaka ya politiki ariho twazaniwe n'abazungu nk'uko muri repubulika bimeze. Ntaho byumvikana ukuntu wagira sisiteme ishingiye ku mashyaka ya politiki, amashyaka ya politiki ashingiye kuri za droit de l'homme, none nurangiza uvuge ngo ugende ukoresha amoko, kandi y'amoko nibagiwe no kwitsindagira cyane, y'amoko ya sisiteme y'inyabutatu ihungabanya uburenganzira bwa muntu, kubera ko kugira ngo bite umuntu ngo ni umuhutu cyangwa ko umututsi kubera ko ngo afite amazuru amera atya, ibyo ni ibintu ni racisme. Tujye tubivuga uko biri, ni racisme, ni racisme mu rurimi rw'igifaransa, ni racisme. Tujye tubyemera ko harimo mu sisiteme y'inyabutatu irimo ubwayo, irimo ibinyoma, irimo racisme. Ibyo rero tugomba bikaducengeramo noneho tukabyivanamo muri politiki. Rero naho ngaho ngeze nyine abanyepolitiki tugomba gushyiraho abanyepolitiki sisiteme politiki yatuma ibuza abanyepolitiki kugira ngo bazongere gukoresha amoko. Utigute rero mu magambo ahinnye, nuko nk'uko natangiye mvuga repubulika uko yubatse, uko imeze, twazaniwe n'abanyamahanga.
uko imeze ntabwo mu by'ukuri biri mu muco wacu. Ubu rero twakora iki? Twari dufite ingoma ya cyami yavuyeho, hajyaho repubulika nayo imaze imyaka hafi 60 turabona ko tukiri muri dugishakisha mu by'ukuri, ntabwo turabona ubuyobozi bwatuma butubanisha abanyarwanda twese mu gihugu. Repubulika yagiyeho impunzi nibwo twagize impunzi z'ikivunge nyinshi cyane kuva icyo gihe, noneho na jenoside yo 1994, noneho ibintu bigira udubi, ubwicanyi burenze kamere. Twagombye kwibaza tutari ko ibi bintu nta kintu tubura, tukabireba mu buryo bw'ubushobozi, tutabirebeye mu buryo bw'indorerwamo byo kuvuga ngo za emotion humaine et politique. Tudashyizemo za emotion, tudashyizemo ibyo hari umunyarwanda wese kuvuga ngo tugira un raisonnement émotionnel aho kugira ngo raisonnement intellectuel. aho turangwa mbega n'imitekerereze yuzuyemo amarangamutima. Amarangamutima birumvikana, nta wavuga ko ukora ko nyine turi abantu, ariko tukagira ngo turebe ukuntu twabirenga gato, tukuvuga ko nta amarangamutima nayo umuntu wese agomba kuyagira, ariko tukavuga tuti ibi bintu harimo ikibazo, tushakishe icyo kibazo. Umuti rero ntanga, umwe mu miti ntanga ukomeye cyane, nako urukingo mvuga, Yohani Mahoro yaza kugira icyo kuvugaho, ni ibintu bishya, ni ikintu gishya, nkuko mvuga ko ngiye nshaka ibitekerezo bishya bya politiki. Ndibutsa Mahoro n'abatwumva ko ngewe ubundi ariko ntabwo ndi umunyepolitike, ndi muri société civile, ntabwo nigeze mba mu ishyaka rya politiki, ntabyo ndimo, nta n'ibyo nzajyamo, donc ntabwo nigeze mba umunyepolitike, ariko ndi muri société civile kuva kera, ariko nkavuga nti nashaka ibitekerezo byatuma abanyepolitiki bacu batuyobora neza. Aha rero igitekerezo kishyashya mvuga muri uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri mfite kuva mu mwaka wa 2001 nuko ya repubulika yari ukundi za inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu, za institution politique ifaransa, inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu zahinduka ku buryo abanyepolitiki bo mu mashyaka atari bo bonyine biharira byose mu buyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu. Mvuga ko ahangaha abantu société civile yigenga, ikwiye kwigenga, igomba kugira ubwigenge ku buryo nayo igomba kugira uruhare, nayo igahagararira rubanda, rubanda rw'undi ruba rukandamizwa n'abanyepolitiki, bakandamizwa imyaka n'imyaka kuva mu ngoma cyangwa kugeza ubu, kugira ngo rubanda bagire ijambo rifatika kandi byumvikana, bicishijwe bitari gusa mu mashyaka ya politiki ariko no mu bayobozi ba société civile yigenga, itabogamiye ku mashyaka, itari mu mashyaka ya politiki, atari za association za société civile z'amashyaka ya politiki. Voilà, naho ngaho mvuga nti noneho za nzego z'ubuyobozi za société civile nabo bagafata za nzego abanyepolitiki bakoresha bakandamiza rubanda. Ni ukuvuga nizihe rero? Ni inzego zirebana n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ubutabera, uburenganzira bw'ikiremwamuntu, umuco w'abanyarwanda ntabwo wagombye kuyoborwa n'abanyepolitiki bo mu mashyaka ya politiki. Ibyo gihe mvuga ko atari ugomba kuyoborwa n'abantu batayogamiye hana kugira ngo batawute amashyaka ya naya atawutobato. Umuco w'abanyarwanda, uburenganzira bw'ikiremwamuntu, itangazamakuru kugira ngo abantu bagire uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo. Itangazamakuru ntabwo ari ibintu bigomba gukorwa kuyoborwa n'abanyepolitiki bo mu mashyaka. Izo ni inzego zimwe, ubutabera, ubwiyunge, inzego z'ubwiyunge, za komisiyo za droit de l'homme, ubutabera. Aha ngaha nagira ngo nka Mahoro w'umunyepolitiki, ntabwo numva ukuntu ubutabera bwayoborwa n'umunyepolitiki ngo nzashobore kwigenga. Ntibishoboka, ntabwo bishoboka iwacu mu gihugu iwacu, ntabwo turagira demokarasi yatuma ubutabera buyobowe n'abanyepolitiki bwakwigenga, abacamanza bagaca imanza mu bwigenge. Ntabwo bishoboka. Nakoze mu bucamanza muri parike ya Repubulika, nakoze muri parike ya Repubulika, nabaye avoka, nabigenzuye, si ukuvuga ngo ni ihame mfite, ariko experience mfite nabonye ntabwo bishoboka. Igihe cyose ubutabera buzayoborwa n'abanyepolitiki ntuzashobora kwigenga. Voilà, iyo ni ingingo ikomeye cyane mvuga mu byerekeye n'umuti n'urukingo kugira ngo nsubize icyo kibazo cyane. Urakoze. Gusa ndafite akabazo ngo gatoya, uravuze mu kanya uti ntabwo nigeze munyapolitike kandi ntabwo ntanya kuba we, ariko waranyuze ukavuga ko
abantu bagize sosiyete sivile ngo bagombye kugira uruhare rufatika mu buyobozi bw'igihugu, ubwo se ntabwo bo bazagera bakabona bakabugama no bagatwarwa bagakora nk'abanyapolitike? Oya, voilà, uko mbisobanura ntabwo bo ari za nzego navuze bayobora, ntabwo ari inzego zirebana n'ubutegetsi bw'igihugu nyabyo, n'ubuyobozi. Burya nk'umuntu tufate nka yifashe tuvuge nk'ubutabera, yifashe ngo abacamanza ntabwo ari abategetsi, abategetsi abasukiki abantu bakora ntabwo ari abategetsi, abantu nka komisiyo nk'izi za komisiyo zikunda kujyaho mu bihugu n'ahandi mu bihugu bibaho uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ntabwo umuntu uyobora komisiyo y'uburenganzira bw'umuntu ntabwo ari ngombwa ko aba mu ishyaka rya politiki ryiwe. Oya, kubera ko ntabwo porogaramu z'abanyepolitiki ko porogaramu z'abantu muri sosiyete sivile ntizihinduka, leta y'abadomi ntizihinduka, ntabwo nk'ibyo ni ibintu byagombye gufatwa nk'ishyaka rya politiki. Ni muri ubwo buryo tuvuge ubwiyunge bw'abanyarwanda, komisiyo y'ubwiyunge ntabwo yagombye kurerwa n'umuntu w'umunyepolitiki ishyaka rimwe, kuko porogaramu y'ubwiyunge bw'abanyarwanda ntabwo yahinduka kubera ko ishyaka iri n'iri rifite bitewe na porogaramu. Ntabwo n'ubu ukuntu amashyaka ya politiki yagira porogaramu zitandukanye ku byerekeranye n'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Ni ibintu bigombye kuba stable, voilà, nicyo byagarantisa byakwizeza abanyarwanda ko habaho stabilité politique, ni ukuvuga nuko abanyarwanda batahora baho iteka bajagajirizwa n'ubutegetsi uko buhindutse. Ubutegetsi bushobora guhinduka, ubutegetsi ndavuga ubutegetsi byerekeranye n'inzego z'ubutegetsi, buvuga ubutegetsi bw'igihugu, ububanyi n'amahanga, kubyerekeranye politiki y'ubuhinzi n'ubworozi, politiki y'ubuganga, politiki y'ubuhanga, byumvikana ko ibyo ngibyo atari politiki y'abantu muri sosiyete sivile. Ariko kubyerekeranye ubwiyunge, ubutabera, ntabwo ari ibintu bisaba kuba uri mu ishyaka rya politiki kugira ngo uyobore minisiteri y'ubutabera. Nta n'umwe yagombye kwitwa minisiteri, kubera ko mvuga nti ibyo bintu byagombye kuva muri ntabwo byumvikana ukuntu umuntu ureba minisiteri y'ubutabera aba muri guverinoma, n'ibintu byumvikana, ntabwo byumvikana. Nibyo rero mvuga nti ibyo bigomba kuva mu noneho bikajya bifatwa n'abantu batari mu mashyaka kandi badahora buryo stable. Ni ibintu rwose bihoraho bitajegajezwa n'ihindagurika ry'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu, ngo perezida yahindutse, ngo abaminisitiri bahindutse, ngo ubwo noneho rero ngo ubwiyunge tuzabwumva ubundi buryo. Oya, cyangwa ubanyamahanga jokunda byumva ushobora kubunza, cyangwa se yerekeye politiki yerekeye n'ubuganga, politiki yerekeye n'ubutegetsi bw'igihugu, politiki yerekeye n'ubucuruzi. Ibyo ni ibintu byerekana ko ari iby'amashyaka ya politiki. Ariko itangazamakuru, uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ubwiyunge, ubutabera, umuco w'igihugu, ibyo ni ibintu rwose bijyana ntabwo ari ibintu byagombye guhinduka muri make. Aho rero ibyo ntabwo baba ari abapolitiki stable ngo bivuga rwose, ntabwo rero baba ari abanyepolitiki, ntabwo ari politiki. Nk'ubu ngubu ibyo tuvuga nkanjye mvuga mfite umushinga w'ubwiyunge nyakuri, ntabwo ari umushinga, ntabwo ari igipolitisien, urumva ko ndi muri sosiyete sivile, ariko ntabwo mvuga ngo ni ishyaka rya politiki ngo ngamije ko singamije kuba perezida wa repubulika, ntabwo n'amatora nzajyamo. Ariko ntabwo byambuza nk'umuntu nyarwanda, nk'umuntu w'umunyarwanda kugira icyo mvuga n'ibitanga ibitekerezo bya politiki, ariko ntari umunyepolitiki. Bamahoro n'abandi, ese mwebwe byabwira kugira ngo nk'umuturage wese wari wese. Ahubwo nanibutse ko hano ubu urimo ubikora nk'utwavuga mu kanya ko nk'akana kanama twaganira mu kanya na Bwana Jean Mahoro, kanama inama y'abashinzwe amategeko y'ababirigi kakizeho yashyizeho ni ukugira ngo nyine gatekereze nta marangamutima yari yo yose akizwemo, yaba ya politike, yaba nta tendance politiki irimo. Donc ubitekerezeho ko kubihereye ku bintu bifatika, atari amarangamutima yo kwerekeza ngo byageze. No, nawe hano utanga ibitekerezo bigomba kugenderwaho, bigomba kwerekana, niba mbyumva neza, bigomba kwerekana umurongo amarangamutima agiye ku ruhande. None ibyo amarangamutima nyine bikagura kwabyo, noneho ariko ibintu byifatizo bigomba guhoraho rwose, bitagomba guhinduka, bigomba gukorwaho, byo bigakorwa nyine mu buryo umva nyine tunatekereza ku buryo bwa gihanga, ku buryo bwa gishakashatsi, atari uburyo bwa gipolitike cyangwa bwa nagira ngo rero mbere yuko mfite kandi twanyuma ko tuzoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, nagira ngo mbanze numve niba Jean Mahoro aricyo abivugaho, hanyuma tumene gukomeza. Bwana Jean Mahoro, urabyumva ute wowe nk'umunyapolitike? Urumva atarimo kwambura prerogative zanyu nk'abanyapolitike?
ni igitekerezo cye n'ibyo niko abyumva wa mugani. Tugomba kugerageza gushaka uburyo igihugu cyacu twese donc cyayoborwa mu buryo bwiza, buri wese mbese akaba ari mu mwanya yumva anezerewe. Icyo ni igitekerezo cye. Nkunze ko yavuze ati ntabwo nigeze mba umunyepolitike, sinkora politike, ntekereza ko hari niba ntamuvugiye banza utazanayikora hari nibyo. Ntacyo, reka nanjye mubwire wenda kuri pari yanjye nk'umuntu uri muri politike. Buriya rero politike buriya wageze muri sosiyete sivile uramutse uhagarariye nk'iyo komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, ugahagararira urwo rwego rw'ubutabera, buriya nubwo waba utabishaka ko uri umunyepolitike, nubwo waza rwose uko nguko umeze, iminsi 3 ine 5 waba wamaze kuba umunyepolitike biba byarangiye. Buriya nk'urwego rw'ubutabera, kambaza mubwire ko urwego rw'ubutabera ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye ku buryo kuba twakirekurira sosiyete sivile ntabwo byashoboka. Ntabwo ari ikintu nkanjye n'urugero ndi muri politike nka Darufa ifashe ubutegetsi, ntabwo icyo gitekerezo nshobora kuba nashyigikira. Impamvu nuko nahangana nawe kuko nungu bahanganya na FPR byose ndasubire nyine ihora ifite ubutegetsi mu gihugu ari bwo bwose, iyo ifite ibitekerezo bihoraho bigiranoza. kandi baragushima ijambo komeza. Ntabwo rwose icyo gitekerezo nagishyikira kuko urwego rw'ubutabera, impamvu donc we uri mu kihe gihugu? Ndi mu Bubiligi. Uri mu Bubiligi, ariko urase ushima urwego rw'ubutabera rwo mu Bubiligi ukubona rukora neza mu Bubiligi, rukora neza. Okay, sava ntacyo. Buriya rero ikibazo ahantu gishingiye naho nagira umuhere. Donc ikibazo ahantu gishingiye ku nzego za politike zidahamye. Nukuvuga ngo ikibazo gihari gikomeye gihangayikishije nuko ntago hari hajyaho abayobozi bakunze abanyarwanda, donc bashyize imbere ubumwe, amahoro, amajyambere kuri bose. Bimwe ishingiro, donc ikibazo kigihari. Niyo mpamvu nibyo ni byiza mujye mugoraguza mutanga ibitekerezo. Donc turacyafite ikibazo cy'uko umunsi habaho abanyepolitike bakunze abaturage, donc umuntu agafata ubutegetsi akumva ko agiye gukorera mbese icyo bita ihame rya demokarasi. Ubutegetsi bushyirwaho n'abaturage bugakora abaturage, ndetse bukumva ko mu gihe butakora abaturage bugomba kwemera n'intege nke zabwo bugakorwa n'abaturage. Ubundi igihe hatari ihame rya demokarasi biragoye kugira ngo n'ibyo bindi byose turimo twifuza bikunde. Nongo reka duharanire ko habaho ubwo butegetsi bushyirwaho n'abaturage, bukora abaturage, bukabwakorwa n'abaturage. Ibyo ni umunsi byabaye bikagerwaho, n'izo mpungenge mufite rwose zo kuba habaho komisiyo ya droit de l'homme yigenga bizakunda, kuko burya umuyobozi mwiza nuharanira ko igihugu ayoboye ibyo mbese umurongo akiyoboyemo biza kugera ku baturage, donc umuturage akaba anezerewe. Kuko burya ubutegetsi bwashyizweho n'abaturage bugakora abaturage, buriya ni bya bindi na opposition ntabwo uri kuyimenasa. Donc ubukora ufite umukonkuru uvuga uti nintakora neza nzavaho hajye hundi. Ubwo rero iyo uri gukora nabi ubizi neza ko hari undi muntu ku ruhande uzaza agafata ubutegetsi. Ikibazo kigihari ni ukuvuga ngo turacyafite cya kibazo cy'uko abayobozi bariho basa n'abadakora abaturage, bameze nk'abatarishyizweho n'abaturage. Donc nicyo kibazo dufite, ariko munsi ibyo bintu byose byagiye ku murongo bizakemuka rwose. Ubutabera buzigenga, amateka yacu tuzayumvikanaho, ibintu byose bizagenda neza kandi tukizera neza ko bizakunda. Ni nkanjye ku rwego rwanjye k'umuntu uri muri politike nicyo nakubwira, ariko bidakuyeho ko nawe ibitekerezo byiza ufite sava rwose. Niyo mpamvu njye nkunda débat politique. Akoze rwose kino kiganiro kirashimishije rwose, abantu bagira byumvikaneho. Mbere yuko mbaza akabazo ka nyuma, aricyo mvuga kongeraho bwana Aloys Musomesha. Ni gato cyane. Mahoro Ivan, niba atari nta kintu bitwaye, ufite imyaka ingana? No, mfite 28. Je mfite 59. Icyo nshaka, impamvu nashaka nkubaje icyo kibazo kandi nanjye nkubwiye imyaka yanjye, ni ukubera ko nk'ibyo umaze kutubwira dusobanuriye n'ibyo koko.
ariko mu buryo kandi ibitekerezo byiza bya twese kuhuza ibyo uvuze abanyepolitiki bose kuva myaka mfite barabitubwira jewe kuva ndakubwira ngo ibyo muri repubulika ya Kayibanda namenye nayibayeko repubulika ya Habyarimana abanyepolitiki hari n'abashatse kunkurura njye mu mashyaka barankurura pe ndababwira nti ntabwo nza kuko ibyo mukora ntabwo ari byo muvuga si byo mukora iyo mugiye kutekereza ntabwo mubikora ibyo bintu kandi nabonye ko byari byo pe ntabwo mvuze ko ahangaza kugira ngo twuminuza ntabwo mvuze ko wowe ibyo uvuze utazabikora ariko uburyo twabayemo mu myaka yose nabyo byanjegeza bituma nandika izi nyandiko zose nuko twagiye twizezwa ibintu bitubibona kugeza ubu ngubu kugeza ubu ikibazo navuze gikomeye cyane bigaragaza ko dufite ikibazo gikomeye kiremereye ikibazo cy'ubuhunzi ni ikibazo kimpangayikisha cyane ni ukubera ko nyine byumva ko nanjye ndi impunzi muri makinge munsi ariko na mbere yuko mbi impunzi hari ibibazo mbere yuko mbi impunzi nabwo ni ikibazo nacyo cyampangayikishije kubera impamvu z'umuryango ubwo rero ni ukugira ngo nkumvishe ko ibyo ngibyo abanyepolitiki muvuga ni byiza ariko hari igihe mujye abantu iyo mugeze ku butegetsi si ukuvuga ko ariko bitazagenda mwebwe oya ntabwo niko mvuze ntabwo mfite ndashaka garanti ndashaka icyizere voilà ndashaka ikintu kinyizeza ko ibyo uvuze bizashoboka ikintu rero uretse mubwira ikintu rero ngewe mbona garanti ikintu kinyizeza ko byashoboka urugero nabivuga nshingiye kuri ikintu nabayemo ngewe naravuka mu Rwanda mpungishwa imwe mu mpamvu zatumye mu Rwanda nuko nigishaga abantu ubure amategeko yashyizweho n'abanyepolitiki yerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu yerekeye no gufunga no gufungura mbona ko nta kigenda ibyo ni kimwe mu ngendo nziza urumva nkigisha amategeko abanyepolitiki bashyizeho atari igihe bayashyizeho atari sosiyete sivile yashyizemo atari association de droits de l'homme nari ndimo y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu nari ndimo atari jyewe nk'umwavoka ari abanyepolitiki nashyira amategeko abanyepolitiki bashyizeho nashyira mu bikorwa bategeka bati ibyo ntabwo ari byo simwe mwayanditse icyo kintu cyatumye ntekereza avuga nti iwacu sisiteme yacu irarwaye ntabwo ari ukuvuga ngo abantu abanyepolitiki nibo bafite ikibazo gusa ni sisiteme irwaye irarwaye ifite indwara tugomba kuvura ku buryo tugomba kuyihindura niho rero navuze nti aba bantu baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu aba bantu baharanira ubwiyunge bw'abanyarwanda urabona kizito mihigo ni ikibazo gikomeye kubona umuntu ayigisha ibintu byemerwa na leta ibintu amategeko y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu batiriho warabavuga genda ntabwo kivuga bityo sibyo kandi biri mu bitabo mwanditse sibyo wabishyizeho urumva ko icyo ni ikibazo abo bantu rero bagombye kugira garanti y'uko garanti ni ukuvuga icyizere cy'uko ibyo uvuga uzabishyira mu bikorwa kugira ngo nugera ku butegetsi wowe Yohani Mahoro ugenda kuvuga nti dore ibyo wavuze tubikore dutya twebwe mubyeyi nanjye duradorome ubutabera niza amategeko ntabwo wambwira ko nimba ntabwo ari kuvuga jewe ni ukuvuga uwo ari wese umuntu wize amategeko abaye umuyobozi w'ubutabera n'ubwiyunge iyo ni sisiteme ya pouvoir ya gatatu y'ubutegetsi bw'ubuyobozi ntabwo mbwita ubutegetsi ubuyobozi bw'ubutabera n'ubwiyunge bikayoborwa n'umuntu utari mu ishyaka rya politiki ababwira ati abanyepolitiki dore ibyo mwanditse ntitubikurikize kandi bafite ububasha noneho bakagira iyo pouvoir iyo ntuza idasanzwe yo kugira ngo babwire abanyepolitiki bati ni uku bigomba kugenda kandi ntibigomba guhinduka kubera ko wowe Mahoro ishyaka uhinduye ishyaka cyangwa ejo wavuyeho hakajyaho undi bigomba kuzagumaho stabilité politique niho rero niyo garanti ishaka ya stabilité politique kugira ngo bishoboke niho rero mbigarutse n'ibyo wanavuze kubyerekeranye n'uko ngo tuvuge nk'ishyaka ryanyu birumva kandi muri système actuelle ariko ndashaka iyo système ihinduka yo kuvuga ngo ubutabera buzabirwa nkubwiza ukuri umunsi ubutabera butafashwe n'abantu batari mu mashyaka ya politiki ntabwo igihugu cyacu kiza nubwo nabo Mahoro ubu ngubu ugiyemo bakakubwira bati ngwino tukugize minisitiri w'ubutabera aka kanya ubutegetsi bakora bati ntabyo washobora bakubwira bati genda uri minisiteri y'ubutabera ntabwo nakawa ntabwo washobora nta bushobozi ufite wabona bwatuma ubuhunzi bucika mu Rwanda niho mvuga nti aho ngaho niho mvuga nti
ugomba guha abandi barengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu buri munsi barengera ubwiyunge buri munsi abanyamakuru batangaza amakuru buri munsi ako kazi ariko kabakoza ahubwo uti Celestine ngwino nguhe ubuyobozi bwerekeranye ubuyobozi bw'itangazamakuru utari muri ishyaka rya politiki utagiye mu ishyaka kugira ngo azawuyobore mu buryo stable nicyo kintu nsimbarayo cyane uburyo buhoraho kandi bwiza utajegajezwa n'ubutegetsi ngo bwahindutse ngo umunyamakuru ngo yavuze ibi n'ibi ngo yewe ngo ndi umupolitiki ishaka ngo genda vanga ibyo bintu bigacika mu gihugu cyacu bigomba rero abo bantu bagomba kugira ingufu bahawe n'itegeko nshinga itegeko ntabwo byaba mu bigomba kujya mu itegeko nshinga noneho akaza kubwira ati dore ibyo mwanditse twanditse bigomba kubahirizwa uko biri aha rwose ndabona umunyapolitike rwose arimo yunga atekerezo n'umusosiyete sivile nagira ngo muhe droit de réponse ya Jean Mahoro hanyuma mbaze akabazo kanyuma kuko n'amasaha arimo aducika dore maze kuba saa 4 n'umunota rwose birashimye rwose batongera ngo tugaruke ikiganiro kigarukeho rwose kugira ngo reka nzabaye n'urugero rwose abantu badukurikiye kuri radio Urumuri en direct hano barimo dukurikiye rwose bamwe barandika ibintu byinshi nimbona twajya ndaza kubanyuza mu magambo avunaguye reka mpe Jean Mahoro murata nk'umwe cyangwa ibiri kugira ngo agire reaction kuri ibyo bivanze kuvuga hanyuma mbone ko baza akabazo hanyuma dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi bwana Jean Mahoro ijambo ni ryawe urenganya buriya nuko wenda ntamenye story background yiwe ariko afite rezo icyambere avuga ati ikibazo cy'ubuhunzi kirahangayikishije nibyo ariko reka ngiye basi mwihere garanti ishobora amagambo ariko mwihere garanti nuko impamvu ufite imyaka 58 uragiye 58 wigabanya 59 reka nire kugabanya rwose uranambyaye reka nkubwire garanti ufite rezo ufite ibyo uvuga birumvikana ariko reka muhe garanti impamvu y'ibyo byose uravuga uti nabaye ku bwa Kayibanda narebye Repubulika ya mbere uti narebye ubutegetsi bwa bayitare leta y'abatabazi ubwo hakaba hariho leta yiswe y'ubumwe leta y'ubumwe ibyo byose ntabwo bigeze ubona garanti impamvu y'ibyo byose ubundi umuntu hagakwiye kuba yaratanze umuntu hagakwiye kuba ibyo byose yarabikoze ariko akaba atarabikoze n'ubita perezida wa mbere wabayeho washyizweho mu buryo buciye mu mucyo bita Kayibanda Gerigora yaraduhemukiye yadusigiye umurage mubi no kuvuga ngo iyo aza gukora ibyo bintu byose byanditse amategeko donc ayo mategeko yari ariho agakurikizwa neza ntabwo tuba tugifite ikibazo ntabwo barabaye ikibazo cyuko iyo afata ubutegetsi abantu ntibajye guhunga ngo bajye bakora utero ushuma ngo yimakaze Nduga hanyuma abashiru bamuhirike ku butegetsi Habyarimana nawe yasubira ibyo ngibyo ubutegetsi donc urumva ko nicyo kibazo cyagiye kibaho ariko reka nkwihere garanti ishoboka no kuvuga ngo niyo mpamvu twebwe twemera ko tutemera gufata ubutegetsi ubuheshejwe n'imbunda donc ntabwo twemera politike umuntu ashobora gukora agafata ubutegetsi arashi akarasa akanyura mu mivu y'amaraso yarangiza ngo akwicara mu rugwiro ntabwo twebwe ibyo bintu tubyemera niyo mpamvu twemera ko ntabwo ikibazo ari Perezida Kagame ikibazo ni systeme administrative donc igihe inzego zizaba zikomeye kandi zigenga ibyo bizaba bitanga garanti minisitiri ntaruta urwego ayobora rw'ubutabera ahubwo urwo rwego rukaba rukomeye minisitiri akavamo hakazamo undi donc ikibazo cy'uko ubutegetsi bwagiye busimburanwa atari ubutegetsi bwagiye bujyaho butanzwe n'abaturage no kuvuga ngo bwagiye bunasuzugwa n'ibyo abaturage nyine bavuga kuko none se umusirikare waje arasa agafata ubutegetsi ubundi we nk'aba muturage uraza kumubaza iki niyo mpamvu twebwe twemera ko shanjoma ishoboka ari shanjoma itanzwe n'abaturage hakajyaho inzego zigenga zubatse kandi zubaha abaturage kuko aribo bazishyizeho donc niyo garanti ngiye naruha kandi muri iyo garanti hakubiyemo no kuca ubuhunzi hakubiyemo n'ibyo byose mwumva urakoze ariko rero urumva ko urabivuze gutyo ariko ntabwo nyereka mu buryo bufatika bwumvikanira buri wese ku buryo wabigenza ariko ntabwo uciye mu ijambo aha numva ko
turimo turavuga ku buryo rusange, wenda ntabwo turi byo kwinjira muri porogaramu politike y'ishyaka rya Darufa mu nzira kubwira byose bisobanuriwe hano ariko barakubwira imirongo kimwe nuko nawe kuri ya nyandiko yawe tutagiye kuri buri murongo arimo araguha imirongo migari iwe babinyuzamo ko ikintu cya mbere cy'ibanze ari uko hajyaho ubutegetsi butanzwe n'abaturage. Icyo kintu gikomeye cyane kandi turemera ko koko ibyo bintu kwiza bitari ku bwa Habyarimana twarabibonye, ku bw'Abatabazi twarabibonye, ku bwa FPR turabireba ko bimeze ubu ngubu. Icyo kintu ko ni ikintu kibuze mu Banyarwanda. Hari ntekereza ko ibyo muvuga hari aho ufite kuzahurira rimwe cyangwa kuko ibyo avuga biramutse bigiye mu bikorwa tukabibonera garanti ko bivuga nawe. Aha n'abazi yarimo wibaza natwe twe dola turaje kuri radio dusobanurira abantu nabyo basanga ko byaba byoroshye rwose bisobanutse rwose. Habo nagira ngo tujye imbere rwose tugomba guterana mu bijyanye cyangwa tujye imbere mu kiganiro ndebe ariko mbere kugira ngo tukiganiro mbanze mbabwire rwose ijya abakurikirana diri murabo kugenda bandika nyine bakurikiranye amagambo mugera muvuga rwose ibitekerezo no gutanga. Umwe aravuze ati okay, ubumwe n'ubwiyunge burakenewe ariko birasaba ubushake bwa politiki, ukuri kuzatubatura kandi turasaba gukundana pe niyo nzira itunganye. Undi yanditse ati nice rwose n'ibyo rwose. Ati undi aravuga ati muzabanze muteye intambwe nk'iy'Abarundi, wowe wahindura systeme yubakiye ku gisirikare cy'umuntu umwe. Igisirikare nicyo gitegeka kandi kubihindura mbigweho sinaho bigiye kandi kubihindura mu myihanganire gatoya kandi kubihindura akenshi hameneka amaraso. Undi aravuze ati kuba Abanyarwanda babasha kugira ibiganiro nk'ibi biratanga icyizere ko ejo hazaza h'u Rwanda hazaba heza. Turabakurikiye kandi iki ni ikiganiro gishimishije rwose vraiment. Uravuga ati ese kuki hataba ubutegetsi bushingiye ku moko tukagira mbona none tukahagarariye Abahutu muri Paroma, Abatutsi bakajya hariya bakitoramo abadepite. Undi arakomeza ati ngewe ndemeranywa n'amahoro, ubutegetsi butangwa n'abaturage by'ukuri byose bizashoboka, ubutabera buzatungana. Bara urumva ibara mugenda umva rwose ko mugenda mutanga ibitekerezo baragenda bagira ikintu bivugaho kandi none ngo rwose live njye nagira ngo ko ikiganiro tutagira turi burebe mu kiganiro ifoko tugeraho duhagararira aho turangiza bibaye ngombwa rwose twazacumukura ko rwose umva ko murimo murakora ku ngingo zikomeye, mu ngingo zagombye kubakirwaho muri makeya rwose munkundiye twazagaruka rwose ikindi kiganiro twagicumukura cyane ko ino program utanga muri ya nyandiko yawe ari ikintu kirekire, ari ibintu birebire kandi uvuga ibintu byinshi cyane. Udufite kuza ibintu by'amoko, abantu benshi bavuga amoko ariko wowe ufite ukuntu abigiyemo urabicukumbura nzi ko akoranye nanjye ibiganiro byinshi ku cyerekera kibazo, ariko bisaba ko wakongera ukabicukumbura ko tugende gusobanura abantu, kubwira Abanyarwanda kugira ngo ibintu binjiremo ni nko gutokora ifu kundi guhozaho. Nageragira ngo mubaze akabazo kanyuma hanyuma dusoreze aha ngaha rwose. Hari ikintu ndimo kwita ukuri, imbabazi n'ubwiyunge biva mu biganiro. Icyo kintu cyitwa ibiganiro, icyo kintu cyitwa guharanira ukuri, imbabazi, ubwiyunge. Icyo nagira ngo ugire ikintu kitubwiraho, ese ibiganiro haganira nande? Ese uko kuri kwavugwa nande? Ni ukuri kubiki? Ni ukuri ku bintu kubihe bintu? Ese ikintu cyitwa imbabazi zasabwa nande? Bazisaba nde? Zatangwa nande? Icyo kintu cyitwa rwose cyangwa ubwiyunge hakwiyunga bande? Iyo nagira ngo kitubwire fata ko simeta nk'ibi bitatu ujye ikintu bitubwiraho hanyuma tuzakiganiro cyacu. Wenda nyamanda ndiwe ijambo Jean Mahoro nawe giteye bwaho, ariko nagira ngo ikintu tubuze gira ikintu kitubwo ko nabona nacyo waragihaye umutwe wacyo wihariye rwose. Ijambo ryawe bwana musomesha Aloys. Murakoze cyane. Mbere yuko ariko nsubiza iki kibazo nagira ngo nshimangire ibyo Mahoro nyine yavuze kugerekeranye n'ubutegetsi bugiyeho bishyizweho n'abaturage. Iyo ni ihame rya demokarasi nemera ko koko amashyaka ya politiki yose ashyigikira ikintu ko ari ikintu tugomba gushyigikira, ko tugomba gushaka uburyo tugomba kugira ubutegetsi bushyizweho n'abaturage budashyizweho n'imbunda, budaturutse ku mbunda uko byagenda kose.
icyo ni ikintu nemerewe n'amahanga birumvikana nk'umuntu muri sosiyete oh haleluya mfite icyo ngumiranyeho nabuze oya cyane rwose turakemeranyeho cyane bazaduko rwose icyo kintu bari mu ishyaka ryabo niko bimeze icyo kintu bagitsimbarareho mpaka bakumva ko abanyarwanda bagombye kwiyorwa n'abategetsi bishyiriyeho voilà ikintu cyerekeranye n'intambara icyo tuvane muri nizeye ko batakifite mu ishyaka ryabo ntabwo mbizi ariko icyo kintu kigomba kuvamo bo ku byerekeranye n'igisubizo rero ku kibazo wari umbaje ku byerekeranye mvuga ko mu mutwe mvuga nti ubumwe kuri imbabazi n'ubwiyunge biva mu biganiro ibiganiro hari ibiganiro twakunze gukenera cyane abanyarwanda kugeza ubu ngubu tutarabona twavuga ku kibazo cyariya ngirwamoko witeka mu mbabarire igihe nta kundi ndita gutyo kugira ngo byagiye mu n'ingirwamoko akaba ari n'amoko ya politiki niko mbyumva ariko ntabwo bibuza ko dukomeza kuvuga ko ari amoko umuntu ubyumva nk'ibi bintu urabona ko ni ikibazo gikomeye ntabwo turagira inama nabyo mvuga mu mushinga ndavuga nti hagombye kuba inama mu rwego rw'igihugu ikiga kuri iki kibazo cyayangirwamoko y'abahutu n'abatutsi ikakibonera umuti burundu ntabwo yigeze ibaho narusha birababaje kubona narusha bageze mu mashyikirano ntabwo bigeze bakanda iki kibazo cy'abahutu n'abatutsi kandi ari ikibazo cyateje ibibazo bikomeye cyane igihugu ubu rero nabyo rero nibyo mvuga nti ubwiyunge bw'abanyarwanda ntabwo ari ukuvuga ubwiyunge bukomotse ku moko y'abahutu abatutsi n'abato gusa oya kuko ubwiyunge burya ni bugari kuko imbabazi ntabwo ari ukuvuga ibyerekeranye by'abahutu n'abatutsi n'abato gusa ibyaha byo ku moko y'abahutu n'abatutsi n'abatwa ariko ubwiyunge muri rusange bisaba ko abantu baganira kugira ngo abantu w'iki kibazo nyine ubona ko hari cyakora hari ibintu bitangiye kugenda bijya mu buryo rebye nk'ahantu hanze y'igihugu hari abantu bakunda kugirana ibiganiro byerekeranye noneho ku buryo busesuye bakabivuga bakabitatura imbere yuko kandi haracyari bagifite ibitekerezo rwose bimwe bikomeye by'ubuzanguni twavuga mu kanya rwose nk'iyo urebye ibintu byabaye kuri samputu simbigarukaho mu kanya ubona ari ibintu bikomeye cyane ku buryo tutazi ukuntu bizakemuka ikibazo gikomeye cyane naho nyine tugomba gukorera akazi sibyo byibi turimo se nibyo byibi turimo aho ngaho bagomba kugira noneho tukwerekana ibindi biri mu murongo utandukanye n'uwawe kugira ngo tukabareka nibwo nyine babahiza nk'intubatsinda tugomba rero natwe abantu batarabahiza batugira kubyerekeranye by'amoko tukagira ibiganiro kuri byo tukavuga ibintu uko biri cyane cyane ndashimangira cyane ibyerekeranye abantu bize amateka njye ntabwo ndi umuhanga mu mateka ibyo bintu urabona ko kameme hari abantu batangiye gutanga ibiganiro kuri ibyo bavuga uko byagenda mbere ntabwo yego nyine n'itangazamakuru n'ibyerekeranye n'ibintu bigenda birushaho kugira ngo abantu bavuge ariko ibiganiro bambazaga niho rero utangiye mu biganiro abantu bitangiye kuganira n'umuntu kuri icyo kibazo nibwo wumva neza noneho bigatuma wanababarira umuntu waba waraguhemukiye kubera impamvu iyi kubera ko umaze gusobanukirwa urebye nk'ubuhamya abantu batanga ku byerekeranye n'ubwicanyi bwagenewe ni ibintu bifasha abantu kugira ngo bumva abantu kugira ngo bifashe bya biganiro abantu bagirana bigatuma wumva neza uburyo umuntu yaguhemukiye cyangwa se umuntu yaguhemukiye uburyo ushobora kuba wamubabarira ibyo rero niyo mvuga nti ukuri niho kuri nyine kuva nyine mu biganiro noneho abantu baganira gutyo abantu kwishishanya tuvuge n'urugero nko kwishishanya bikavaho kubera ko mwatangiye umuntu ashobora kumva undi nawe akamwumva noneho bwaba bwiyungi buvamo gutyo nawe ugiye wihereranya nk'abo ngabo bajya ku mpande zabo mu kagurupe zabo bakavuga ibi hagomba kuba indi gurupe nayo ibabwira iti no ibi mukora ntabwo ari ntuza bakavuga ati twebwe ntabwo ariko twumva ubumwe bw'abanyarwanda inyarwanda ni iki kigiye ubu rwose nsigaranye iminota 4 gusa kugira ngo mbe mfunze studio rwose numva usa nkaho wari usoje n'ubundi ndagira ngo ndangize rwose ku mutekerezo nka bibiri turimo kugezwaho n'abakurikiye Radio Urumuri hari nkuvuze ati Mahoro afite ibitekerezo byubaka nta byamoko agira kandi yicisha bugufi mu kwigira ku bakuru dukeneye abasore nk'abo
undi avuga ati icyo twita amoko mu by'ukuri ni icyene wabo, ahubwo aho uvuka ibyo ntibizasibangana. Bwana kuririmba bwana reka kurimira ku rwiri bya rwose ngo bara ndumva ko ibyo bari gutanga abantu nagira ngo rwose tugere ku mwanzuro w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, ariko rwose nasezeranye wumva radio muri ko twareba ukuntu rwose mu minsi iri imbere bino birashimije cyane rwose twagaba kuri zino ngingo tukaza no ku zindi muri rusange kugira ngo rwose nyine tujye mbere muri deba. Bwana Jean Mahoro Kambare mu ijambo ry'umusozo nawe mu jyambere noneho ugira ikintu bakubye ibintu bwana Riza amaze kuvuga hanyuma ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Bwana Jean Mahoro iminota rwose ibiri. Bwana Jean Mahoro jambo ni byawe. Ndakubita mbangura warubashije uti abaganira ni bande abaganira bundi d'abord nukumva ko nta uhejwe mu biganiro. Icyo ni icyambere, ntabwo akwiye ko batoranwa baganira, ni societe civile n'abari gutegetsi n'urubyiruko n'abashesha kangu n'abanyamateka n'abantu bose baganira. Ukuri iyo abantu bamaze kuganira ukuri gushira mu biganiro, iyo abantu bamaze kuganira bakemeranwa ku mateka ibyo biroroha. Hanyuma imbabazi n'ubwiyunge ubwo abantu baganiye bakandika ku mateka bakayahurizaho, abababarira ubwo umuntu ababarira kuko yahemukiwe, ubwo abahemutswe baba bamaze no kugaragazwa, abahanwa bagahanwa, abababarirwa bakababarirwa, ariko abahanwa bagomba guhanwa kuko abo nemera ko bagomba guhanwa n'abayobozi bashoye igihugu cyacu mu icuraburindi. Hanyuma abagomba kubabarira, abagomba gutanga imbabazi nabo bahemukiwe, abagomba kubabarirwa n'abashowe mu bikorwa bibi n'abanyepolitike babi. Uwo ni wo mwanzuro kuri icyo gitekerezo cyawe. Rwose murakoze, birumvikana ko rwose ararekwa ntashira, ntago twavuga ngo tubirangize uyu munsi, ariko nsezeranye rwose mva radio nongeye mbisubiremo bwa kabiri ko rwose mu minsi imbere ikiganiro cy'icya deba gihuriyemo n'abantu bafite ibitekerezo bitandukanye kugira ngo abanyarwanda batangire bagira uwo muco ukumva ibitekerezo bitandukanye. Ndagira rwose rero nshimire bwana Aloyizi Musomesha kuri bategerezo watanze rwose. Ndagira ngo nshimire bwana Jean Mahoro rwose twabanye ku biganiro bigitangira kuva saa moya. Ndagushimiye rwose, ndabona rwose no bya tekinike byakemutse noneho burundu rwose. Ndagushimiye rero mwese, ndabashimiye. Ndagira ngo dusoreze hanga ibiganiro byacu by'uyu munsi, namwe inshuti mwumva radio muri rwose ndabashimiye kuba mwagiye mutanga ibitekerezo. Reka nangirize nkaho rwose uyu muntu uvuze ati amoko twarayahaze, niko rwose ribe n'ijambo ry'umusozo, hanyuma dusezeraneho. Nanjye rero rwose inshuti mwumva radio muri ka dusezerane abangado rimaze kuba saa 4:18, kandi mwibutse ko iyo umuntu arangije ibiganiro hano wajya mu bindi. Reka rero mbashimire mwese, mbabwire nti mwaraharyana muruta Imana, tubona no gutaha mwaramukiyeho. Nimuhorane Imana, muramuke neza mwembi rero. Yego ariko taragenda yego ikeneye iyo ndikwenda ikeneye nkeneye kuri ndamutegeko hano nanga rwose nta kibazo rwose kanyigwe no nanga, ariko nange ume adresse mail ntacyo ndabahuza rwose nta kibazo rwose duhuze kandi bari n'undi umuhuza turakwemeraho. Okay, sawa rero ko kamuza rujero ryiza kuri mwese. Murakoze cyane. Okay. Gitera we chikiri mutera aho kwica gitwe chikiri mutera aho kwica gitera